Amahoro ya Kristo abane namwe, mwakoze ko mutagira amatwi muri aka kanya mu izina rya Yesu. Iki ni cya kiganiro This is your time. Abadukurikiranye mwese, uwo mwumva kuri mikoro akaba ari Apotre Paul Nsabimana. Rero turakomeje kuri ya ngingo yo kwizera. Kwizera rero kwizera ni igikorwa gikura. Kwizera ni igikorwa. Kwizera ntabwo ari amagambo, kwizera ni igikorwa. Reka dusome Abaheburayo igice cya 11 guhera ku murongo wa mbere. Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi uko kwizera niko kuduhamiriza ko ari ibyo ukuri. Kwizera rero ni igikorwa umuntu akora. Ibyo wizeye ugomba no kubishyira mu bikorwa. Rero ama etape yo kwizera, etape ya mbere yo kwizera ni ukumva. Bibiliya ikavuga Abaroma ikigabane cya 10 umurongo wa 11, dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Kwizera guheshwa no kumva, no kumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Cyakora buri jambo ryose wumva rifite icyo kurimamo. Rishobora kukurimamo kwizera cyangwa se rikakurimamo ubwoba. Etape ya mbere izana kwizera ni ukumva. Rero wizera bijyanye n'ibyo wumva. Ibyo ukunze gutega amatwi cyane nibyo bikuremamo kwizera kwawe. Rero etape ya mbere yo kwizera ni ukumva. Iyo yumva ijambo ry'Imana, iyo yumva inkuru za Kristo, iyo yumva intahe z'abandi bantu, iyo Imana yagiye igenda ikorera abantu, iyo yumva ubuzima n'imibereho by'abantu Imana yahinduye, ibyo bikuremamo kwizera. Ushobora kuvuga ngo ntabwo ufite kwizera, ariko kwizera guheshwa no kumva. Etape ya mbere ishobora gutuma muri we habamo kwizera ni ukumva. Rero umuntu wese ufise amahirwe akaba afite amatwi mazima ashobora kugira kwizera. Nutinda cyane wumva ibintu by'Imana, nutinda cyane wumva imbaraga z'Imana, nutinda cyane wumva ubushobozi bw'Imana, bizakuremamo kwizera kwinshi cyane. Uko wumvishije intahe nyinshi z'abantu cyangwa se ubuhamya bwinshi cyane, ibyo kwizera. Kwizera ntabwo gushobora kuza hatariho kumva. None Bibiliya iravuze ngo igituma twizera ibya Kristo nuko twumva ijambo rya Kristo. Ntabwo dushobora kwizera ibya Yesu Kristo tutumvise ijambo rya Kristo. Kwizera rero bizanwa no kumva. Iyo ni etape ya mbere ibaho ku buzima bwa buri muntu wese. Ubyumve neza, kwizera bizanwa no kumva. Buriya rero kumva, ushobora kumva kubera ko umuntu avuze ijwi nk'uko aka kanya niwe wumva cyangwa se wumvisha amatwi, ariko hari ubundi buryo twumvishamo ubwenge. Iyo rero ni etape izanwa no gusoma. Iyo uriho usoma ijambo, usoma Bibiliya, usoma intahe z'abantu, icyo gihe uri kumvisha ubwenge bwawe, wumvisha ubwenge bwawe, serivo iri ko yumva ndetse n'umutima bifatanye no gusoma. Iyo nayo ni etape ikomeye cyane, ariko ifatanye n'ubundi no kumva. Iyo wumva ibintu ndetse no ubisoma unabimeditaho, rero kwizera ukugatangira gukura mu buzima bwawe. Hari ikintu uriho wumva muri wowe, hari ijambo uriho wumva igihe usoma Bibiliya, hari ijambo uriho wumva. Kubera iki abantu benshi bahura n'ubwoba? Ni amakuru barebye ku mateleviziyo, nibyo basomye mu bimenyesha amakuru, ibyo kabaremamo ubwoba. Burya bumvishije, igihe wari urisoma ikinyamakuru giteye ubwoba, hari icyo wumvishije muri wowe, icyo rero cyakuremyemo ubwoba. Igihe warebaga amakuru ku nkuru ziteye ubwoba, byakuremyemo ubwoba. Kwizera kuzanwa no kumva. Mwene data awunegeye amatwi yose, mu gihe cyo gusoma hari icyo uba wumva. Ikindi gishobora kuremamo kwizera ni kureba. Ibyo ureba bifise imbaraga ku buzima bwawe, bizakuremamo kwizera cyangwa se bikurememo ubwo
ibyo ureba, ibyo ukunda kureba, ibyo ukunda kwitegereza. Niba witegereza ibintu Imana ikora, ukabona ibitangaza by'Imana, imbaraga z'Imana, ukabona uburyo abantu Imana ibakiza, ku buryo abantu Imana babohoka, ibyo bizakuremamo kwizera. Niba ukunda kureba ibintu abantu bubaka, ibintu bitera imbere, bizamuka, ibyo bizakuremamo kwizera. Ariko niba ukunda kureba ibisenyuka, ibipfa, ibyo bizakuremamo ubwoba. Kwizera kuzanwa no kumva. Nakubwiye sanse tuboneramo kumva, hariyo gusoma, hariyo kuraba. Ibyo byose bivise imbaraga mu buzima bwawe mu kuremamo kwizera. Kwizera rero ni igikorwa, kwizera kurakura. Ntabwo ushobora gufata igihe usenga ngo Imana iguhe kwizera, ngo kwizera kuzaza muri wowe. Niba uzasenga imyaka 10 uzasigara ukiri wa wundi. Niba isonzesha ngo uri gusaba gusenga, ntabwo kuzigera kuza. Kwizera kuzanwa no kumva. Rero ibyo byose iyo usoma, iyo wumva intahe z'abantu, iyo ureba, ibyo bizakuremamo kwizera mu buzima bwawe. Kubera iki hari ibyo uyu munsi wa none utemera? Ni uko udafite uko kwizera. Ntawe wegeze ubyumva, ntawe wegeze ubibona. Ariko uyu munsi wa none kwizera, iyo usomye Bibiliya ukabona ko Yesu yakijije indwara, Yesu yabohoye abari baboshye, nawe bikuremamo kwizera. Iyo usomye Bibiliya ikakubwira ngo ni ukuri unyizera imirimo nkora nazayikora, ndetse azakora n'ibiruta kuko njya kwa Data. Wari uzi ko hari ikintu bikuremamo kwizera. Iyo ugeze Bibiliya usoma muri Mariko 16 ugasanga havuga ibimenyetso bigendana n'abizera. Bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga mu ndimi nshya. Kubera iki ubona umuntu yirukanye dayimoni? Kubera iki ubona umuntu wavuze mu ndimi nshya? Kubera iki ubona umuntu wakije indwara ukabona ari iby'abadayimoni? Kubera iki bigutera ubwoba ibyo bintu? Ni uko utigeze usoma icyo cyanditswe. Ahubwo ibyo ntibyagutangaza, wowe utabikora ni wowe utangaje. Wavuga uti kuki ibimenyetso bitagendana nanjye kandi bari ibimenyetso bigendana bizera? Ubundi ni iki kiranga umuntu ko ari Umurundi? Ni iki kiranga umuntu ko ari Umunyarwanda? Ni iki kiranga umuntu ko ari Umunyamerika? Ni uko uzumva avuga Icyongereza, uzumva avuga ururimi rw'aho hantu. Ntabwo iyo abantu bavuze mu ndimi sabasazi, kuko ari ab'ijuru bari kuvuga indimi z'ijuru. Ariko se kuki wumva abantu bavuga indimi z'ijuru ukabita abasazi bikagutangaza? Ni uko utari uw'ijuru. Ariko umunsi wabisomye ukamenya ko nawe uwemerewe kuvuga izo ndimi, uwo munsi uzatangira kubyizera kandi uzabyakira mu izina rya Yesu. Umunsi wabonye neza ko uzarambika ibiganza ku barwayi bagakira, ukabisoma, rimwe kabiri gatatu bizaza muri wowe. Nuhura n'umurwayi uzumva kumurambikaho ikiganza bitaguteye iki ubwo, kuko muri hazaba hajemo kwizera. Ntabwo uzatinya abadayimoni. Umunsi wasomye muri Luka 10:18 hakakubwira yuko twahawe ubushobozi bwo kugendera hejuru imbaraga zose z'umwanzi, kandi nta kintu na kimwe kizongera kugira icyo kitugira na gato. Niwatega ibintu mu nzira, ibyo ntibizagutera ubwoba, kuko uzi ko ufite ubushobozi bwo kugenda hejuru imbaraga zose z'umwanzi, iz'ubupfumu n'uburozi, kandi nta kintu na kimwe cyagira icyo kikugira na gato. Niwasoma Bibiliya ukamenya ko ufite ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni, ntabwo uzagira ubwoba n'umunsi n'umwe, kuko muri imbaraga. Niwasoma Bibiliya ukamenya ko uri muri wowe aruta uri muri bo, ntabwo uzongera gutinya abarozi, ntabwo uzongera gutinya abapfumu. Buri kintu cyose tugeraho, buri ntambwe yose tutera mu kwisobanukirwa no kwimenya, iterwa n'ibyo twumvishije n'ibyo twasomye. Igihe cyose ubaho rero utumva ijambo ry'Imana, udasoma ijambo ry'Imana, udasoma amakuru akwerekeyeho, udafise amakuru akwerekeyeho, uzahora mu bwoba. Nicyo kimenyetso kiranga umuntu udafise kwizera. Naho waba urwaye, naho waterwa n'ibyago, ariko uzamenya ko Imana iri ku ruhande rwawe. Wari uzi ko umunsi wasomye Bibiliya ukamenya ko no kuzana ibyiza ku bakunda Imana, umunsi wagize ibibazo, umunsi wagize intambara, umunsi wagize ingorane, bitazagutera ubwoba. Uzava ngo muri ziriya ngorane, muri biriya bibazo harimo opportunity yo kugirirwa neza ku buzima bwanjye, kuko nzi ngo no kuzana ibyiza ku bakunda iki Imana.
wari uzi ko ibyo nibyo bikuremamo kwizera ukabaho ushize ubwoba. niyo mpamvu ibiri ivuga ngo muzaca mu mugezi ntuzabatembana, muzaca no mu muriro ibirimo ibya ntacyo bizabatwara, ntabwo muzashya. mwene data, si buri muntu wese uzaca mu mugezi ngo ureke kumutembana, si buri muntu wese uzaca mu muriro ngo ureke kumutwika, kereka umuntu ufise ijambo ry'Imana muri we. kubera iki Daniyeli bamutaye mu rwobo rw'intare zimurye? nuko Daniyeli yari azi ko intare y'umuryango wa Yuda iri muri we, yari abizi neza, yari abisobanukiwe, avuga ngo nta ntare ishobora kurya indi. intare zibonye Daniyeli zabonye ari intare, ntabwo intare zari kurya mugenzi wazo. ariko Daniyeli avuyemo, bateyeho abasivile badafite ijambo ry'Imana muri bo, zibamenagurira amagufa hejuru mu kirere, kuko nta cyari kiri muri bo. kubera icyo uzaca mu muriro ntugutwike, nuko nawe ubwawe uri umuriro. Bibiliya iravuga ngo twebwe abizera iduhindura imiriro. haleluya! ni ukuvuga ngo umuriro ntabwo ujya utwika undi muriro. rero bene data, ibyo wizera bisa nk'ukuri, kandi ibyo uvuga bimeze nk'ukuri. iyo umaze kumenya kwizera, ugomba kumenya kuvuga amagambo yo kwizera, ugashyira amajambo y'Imana ku rurimi rwawe, akaba ariyo watura, akaba ariyo uvuga, ukatura amagambo yo kwizera. urarwaye, hari ijambo ryo gukira ku buzima bwawe. uri mu kibazo cy'ubukene, ijambo ry'Imana yambwira ngo azamara ubukene bwanjye bwose kubw'ubutunzi bw'ubwiza buri muri Kristo Yesu. igihe cyose uri mu bukene, iryo jambo niryo rigomba kuba ku buzima bwawe. azamara ubukene bwanjye bwose kubw'ubutunzi bw'ubwiza buri muri Kristo Yesu. hari ijambo ryakuba ku buzima bwawe, hari ijambo wagenderaho. urarwaye, sinzapfa nzarama, kugira ngo ntekereze abantu imirimo ikomeye Uwiteka Umwami yakoze mu bugingo bwanjye. mwene data, icyo wizeye kizaguhagarika, ariko icyo utizeye kizakwica. niyo mpamvu ukeneye kugira kwizera mu buzima bwawe. ndabigarutse ko nawe magambo yumvishije yaguteye ubwoba. ni biki bakubwiye byaguteye ubwoba? kwizera ni ukumenya ikindi kintu gikomeye ku kwizera ni ukumenya. ubumenyi ufise mu ijambo ry'Imana bingana no kwizera kwawe. ushobora kwibaza ngo ufise kwizera kwinshi. niba ufise ubumenyi buke uzagira kwizera guke, ariko niba ufise ubumenyi bwinshi uzagira kwizera kwinshi. rero kwizera ni ukumenya bikurikije n'ibyuzi mu ijambo ry'Imana, bikurikije n'ibyuzi mu Mana. kwizera kwawe kuzakura. natangiye nkubwira ko kwizera kurakura. kwizera kugira gute? kurakura. ni ukuvuga ngo kwizera ufite uyu munsi, ejo si kuzaba ufise. nukomeza kwinjira mu ijambo ry'Imana, nukomeza kuba mu nzu y'Imana, nukomeza kubana n'abantu b'Imana, kwizera kuzakura muri wowe. kwizera rero kurakura. kwizera ni ikintu gikura, ntago kwizera kudindira. hoya, kwizera ni ikintu gikura. uko ubumenyi bwawe buba bwinshi, niko kwizera kwawe kuba kwinshi. navuze ubumenyi mu ijambo ry'Imana, ariko wabwumvanye ufise umutima, wabyakiranye umutima wizera. atari kuvuga ngo ibi ni iby'abantu, atari kuvuga ngo ni ibihimbano, atari kuvuga ngo ni ibibeshyi, ariko ukabyakirana umutima wizera. kwizera rero kurakura. ubumenyi bwinshi, ukwizera kwinshi. ubumenyi buke, ukwizera guke. nugira ubumenyi bwinshi mu ijambo ry'Imana, mu mbaraga z'Imana, muri experience yawe, no kwizera kwawe kuzakura mu izina rya Yesu. kwizera kurakura. uyu munsi wa none ukeneye gukuza kwizera kwawe. kwizera kwawe uzagukuza uharanira kugira ubumenyi mu ijambo ry'Imana, uharanira kumenya Imana, uharanira kumenya Imana yawe wizeye, uharanira kumenya ubushobozi Imana yaguhaye. ibyo nabyo uzabimenya ari uko usoma, ibyo nabyo uzabimenya ari uko ukurikirana abantu b'Imana. bizakuza kwizera muri wowe. Yesu aguha umugisha. icyiciro cya gatatu kizaba ari cyo gushyira kwizera mu bikorwa. Yesu aguhezagire. muri aka kanya ushobora gufatanya nanjye iri sengesho, ukavuga uti menye neza ko kwizera ari ukumenya rwose ndashidikanya, kandi menye ko kwizera ari igikorwa gikura. muri aka kanya mu izina rya Yesu niyemeje gukuza kwizera kwanjye. mu izina rya Yesu niyemeje gukuza kwizera kwanjye.
irukana ubunebwe muri wowe mu izina rya Yesu. Irukana ubunebwe bwo kudasenga, irukana ubunebwe bwo kudasoma Bibiliya, irukana ubunebwe bwo kutajya mu materaniro, irukana ubunebwe bwo kudakurikirana abantu b'Imana, irukana ubwo bunebwe mu izina rya Yesu. Nawe kwizera kuzakura muri wowe mu izina rya Yesu. Nirukanye inkonesho y'ubunebwe muri wowe, nirukanye inkonesho yo gupinga muri wowe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka kwizera kugire ikibanza muri wowe mu izina rya Yesu. Reka ugire inzara n'inyota byo kwizera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka Uhoraho aguhe umugisha kandi akuzigame. Reka Uhoraho akuboneshereze mu nyonga kandi akugire neza mu izina rya Yesu. Yesu aguhe umugisha. Ushobora kutwandikira kuri izo nimero ubona kuri iyo foto, wazitwandikiraho cyose ukaduhamagara no kuri mail. Kandi ni byiza igihe wakira ubutumwa bwiza nk'ubu ujye ubusangiza bagenzi bawe muri group imwe, cyangwa se ufite muri portfolio ya telefone yawe. Uhoraho naguhe umugisha kuzigame, akuboneshereze mu nyonga akugire neza, akurabe neza kandi aguha amahoro mu izina rya Yesu. Amen.